ingoma y'Imana iregereje. Nimwemere inkuru nziza. Alleluya. Nyagasani Yesu nabane namwe. Amagambo yo mu ivanjiri ntagatifu uko yanditswe na Matayo. Muri icyo gihe Yesu ahamagara abigishwa be 12 abaha ububasha bwo kuganza roho mbi no kuzirukana n'ubwo gukiza icyitwa indwara n'icyitwa ubumuga byose. Dore amazina y'izo ntumwa 12. Uwa mbere ni Simoni witwa Petero na Andereya murumuna we, Yakobo mwene Zebedeyi na Yohani murumuna we, Filipo na Baritolomayo, Tomasi na Matayo umusoresha, Yakobo mwene Rufeyi na Tadeyo, Simoni w'i Kana na Yuda Isikariyoti wa wundi wa mugambaniye. Abo 12 Yesu abohereza mu butumwa kandi abihanangiriza agira ati, ntimwerekeze mu karere k'abanyamahanga kandi ntimwinjire mu mijyi y'Abanyasamariya, ahubwo nimugane intama zazimiye z'umuryango wa Isiraheli. Aho munyura muvuge ko ingoma y'ijuru yegereje. Iyo ni ivanjiri ntagatifu. Aho munyura muvuge ko ingoma y'ijuru yegereje. Ingoma y'ijuru. Mu ivanjiri yanditswe na Matayo, uwashaka yavuga ko ari ivanjiri y'ingoma y'ijuru. Yesu atangira ubutumwa bwe, atangira agira ati, nimwisubireho kuko ingoma y'ijuru yegereje. Ni muri iyi ivanjiri umutwe wa 4 umurongo wa 17. Ahangaha rero twumvise umutwe wa 10 nanone abwira intumwa ze ataho munyura muvuge ko ingoma y'ijuru yegereje. Noneho tubona ko kenshi agaruka ku kuri iryo jambo ingoma y'ijuru. Urebye rero wasanga iyo ngoma y'ijuru ariyo Yesu Kristo cyangwa se ariyo uyu mwanditsi w'ivanjiri ashaka kutwinjizamo. Ingoma y'ijuru atumenyesha iyo ariyo n'ibiyigize, uko twabizirikanye mu ngingo nterahirwe ndetse no muri bwa buryo bwo kubaha rw'itegeko rishya Yesu yatubwiye kuva ku mutwe wa 5 kugeza ku mutwe wa 7. Ngingo nterahirwe mwumvise nge mbabwiye ko cyane cyane itegeko ry'urukundo. Hanyuma iyo tugeze muri uyu mutwe wa 10, Yesu noneho abwira abigishwa be uko bagomba kuba abamamaza butumwa b'iyo ngoma y'ijuru, uko bakwiye kuba abamamaza ingoma y'ijuru n'uburyo bakwiye kuyamamaza. Turakomeza rero twagera ku mutwe wa 13, noneho akatubwira ingoma y'ijuru mu kigereranyo cy'imigani. Imbuto ya sinapisi, ikintu cy'agaciro gakomeye, umusemburo, urumamfu mu murima w'ingano, akatubwira uko ingoma y'ijuru imeze. Nitugenda tugakomeza tukagera ku mutwe wa 18, noneho azatwereka uko iyo ngoma y'ijuru tuyibaho muri kiliziya, uko tubana. Ingoma y'ijuru dutangira kuyibaho
turi muri kiliziya uko tubana muri uwo muryango nyagasani yaduhaye ari wo kiliziya ndetse uko tubana nk'abemera uburyo tugirana inama uburyo tudacirana urubanza uburyo twita ku bandi akaba ari uburyo bwo kubaho iyo ngoma y'ijuru hanyuma tugakomeza ivanjiri twagera ku mutwe wa 24 noneho akatubwira ingoma y'ijuru mu bigereranyo mu nyigisho y'umunsi w'imperuka mu nyigisho y'ibihe bya nyuma uko noneho tuzinjira mu ngoma y'ijuru kwiherezo y'ibihe ubwo rero nabasemburaga kugira ngo mu kuzirikana ivanjiri muzakurikira ko karongo muzakurikira ko kadodo muri ubu buryo atwinjiza muri iryo banga ry'ingoma y'ijuru mu buryo uko tugenda dusoma iyo vanjiri kugeza tuyirangije hanyuma ahangaha muri uyu mutwe wa 10 arabwira abigishwa be ati nimuje mu mugane kunama za Isiraheli z'umuryango wa Isiraheli zazimiye nimuje ahandi ariko ijambo rya nyuma ry'ivanjiri aravuga ngo mugende mwamamaza inkuru nziza mu biremwa byose byo kwisi hanyuma mubatoze ibyo nabategetse byose dore kandi ndi kumwe namwe kugeza igisi zashirira ingoma y'ijuru muri Yesu Kristo ntiri kure akatubwira ngo ari kumwe natwe kugeza igisi zashirira arahari reka ngaruke ku ivanjiri y'uyu munsi rero ku ivanjiri y'uyu munsi icyo navugaho kuri kuvuga ngo ingoma y'ijuru muvuge ko ingoma y'ijuru yegereje byaba bishaka kuvuga iki umuntu ashobora kuvuga mu byinshi ariko ngewe nawe nashatse kugaruka ku bintu bibiri byonyine ikintu cya mbere nashatse kuvuga nuko muri Yesu Kristo ingoma y'ijuru ntabwo iri kure imana ntabwo iri kure yacu imana iri bugufi yacu imana yaje hafi yacu dushobora gusabana nayo dushobora kuyikoraho dushobora gukora kuyikoraho dushobora kuva turi uyu munsi kubaho nk'abinjiye muri iyo muri ubwo bwami bw'Imana tubikesheje ingabire y'Imana icyo tuzabaho ubuziraherezo ko tuzabaho ubuziraherezo ingabire y'Imana ibituzanira muri iki gihe ibituzanira muri iki gihe mu buryo tubaho muri iki gihe tugatangira kubaho umusogongero w'ubugingo bw'iteka tugatangira kusogongera uko tubaho twakira ingabire y'Imana mu buzima bwacu uko twakira ijambo ryayo uko twakira amasakaramentu uko twinjira mu isengesho ridufasha gusabana n'Imana tuba turi gusogongera kuri iyo ngoma y'ijuru uko tuzabaho ubuziraherezo icya kabiri nuko nanone uretse kuba iri hafi yacu dushobora kuyisogongera ariko ni nuko dushobora kuyirangamira ingoma y'Imana iri hafi dushobora duhamagariwe kuyirangamira tukabaho muri iyi si tuyirangamiye kuko igihe cyacu kuri iyi si ni kigufi cyane ni kigufi cyane ni gitoya biri hafi kugira ngo tuzinjire mu bugingo bw'iteka ntabwo biri kure cyane yashobora kuba ari n'uwicaye hano uzinjira mejo cyangwa se mu kanya karibuze ntabwo wamenya iri hafi ni ivanjiri duhamagarira kuyirangamira kubaho muri iyi si ariko twubura indoro yacu twerekeza ibitekerezo byacu twerekeza ibyifuzo byacu aho twerekeza hariho mu ngoma y'ijuru mutese twabigenza dute ivanjiri nayo iduha ibintu bibiri twakora ni ukwanga ikibi no guharanira icyiza abwira intumwa ze aziha ububasha bwo kwirukana rombi no gukiza ubu kwirukana rombi ubwo ni ukwanga ikibi hanyuma no gukiza icyitwa indwara cyose no kuvuga gukora icyiza
gukora icyiza, guharanira icyiza, kwirinda ikibi no kukirwanya, tugaharanira icyiza. Aha nanone byumvikane ko dukeneye utubwire icyiza uwariwe n'utubwire ikibi uwariwe. Ntago ari ukuvuga ngo duharanire icyiza gusa ngo twirinde ikibi, ariko ni no kwakira uwo nguwo nyine utubwiriza ikiri icyiza akanutubwira ikibi, akatubwira mesure igipimo cy'icyiza, akatubwira n'igipimo cy'ikibi. Tubisabirane rero muri iki gitambo cy'Ukaristiya, twakira ingoma y'ijuru mu buzima bwacu bwa buri munsi, kandi tubeho tuyirangamiye muri mu byo dukora byose.